Ese we! Please say hi to me. Ibibera muri gare ni furi, ni ibyuma, ni ibintu biri aho ngaho baba banyweye batabasha gukontorora, bakaza gusinda mu bagenzi hano muri gare ya Nyabugogo. Nguko uko biba byifashe. Keep watching this fucking man. Baranywa bikabagira nk'abashyitsi. Mwagipfuye hano. Ariko murabona adashaka kugenda mama. Urabona agenda kugira ngo agende. Uwo mubyeyi ati ni mu gikura kandi abona byakinaniye kugenda. Yakihakuye se we? Umugabo n'imyenda yayineyemo ikigaragara. Se buriya ni ibiki yanyweye? Yayineyemo. Yari muzima se ubu? Yari muzima. Yabaga ari muzima. Abaga ari muzima nyine se ubona ari we? Batambaye n'amapantaro, urabona umuntu ari muzima. Wenda kuba yasinze, ariko hano muri Nyabugogo yabaga ari muzima. Ntabwo tumuzi twebwe muri Nyabugogo. Ntabwo tumuzi. Waryamye ukaza kuhava waruhutse. Waryamye. Baguhe matera uryame kabisa. Matora se ni ara. Matora se hano ni mu rugo iwe. Matora ni hano muri gare. Matera baryamye. Ayagira ate? Aryamye. Barashaka ko baza kumugongera muri gare ahubwo agateza ibibazo. Abandi bajya basyonyora bari gusubira inyuma. Ipantaro yabaye umujene nk'uyu akaguhingukaho mu rugo ngo ndatashye, umugabo ngo aranje ngo ndakomanze. Imana. Wafungura ariko. Turenganya abagore. Kuba ari umugabo wawe wafungura ukanamukarabya. Ejo akanabijyamo akabivura. Ejo ukajyamo ukabivura. Utabifura. Nta n'ijana riri isabune nayo. Nta n'atanu yazanye ahubwo. Ese atari ibibazo nyine biva muri iyi gare, ni ibibazo. We yaturutse i Muhanga ariko ntabwo azwi nimba yaje yasinze, nimba ari byo bamwohererejemo akabigirana inaha ngaha, ngo yavuye i Muhanga. Umugabo se aratuma bapfa. Barapakira aho se. Mu Kigali ahantu kiryame hariya mu gacucu. Babohereza uramuhaye si bibiri za mbuto uramuhaye guca cyane. Ugenda kubwira yakumenya nzeze yakumenye kandi ariwe wari Nta ribi. Ugenda kubwira. Nta kiranuke n'urwo ari. Abanza arangiza ibya mbere. Shaka iki se? Wava inyuma y'imodoka y'abandi batakugonga. Yabonye mugenzi we, dore aramubwira ati ngwino nkubwire. Mwese mwe kuki mutayivanaga mu nzira? Aryame. Nyir'ubwo ibyo ntabwo wawe ibibera muri gare ziba ari siteresi. Ni siteresi. Ubwo nari kwikora mu gitsina, amafaranga yabitse mu gitsina se.